mwaramutse mute aho muherereye mwese mwumvaga indirimbo zigiye zitandukanye zivuga ubutwari bw'abamama cyane ko uyu munsi turimo kwizihiza umunsi mukuru w'abagore. Rero muri studio nk'uko twari twabibabwiye ntago turaba turi twenyine, twakiriye abamama cyangwa se abagore muri rusange. Bagiye bavuga ngo burya ngo umukobwa wese ni umugore, ariko ngo hari igihe batabyemera. Oya ubwo rero nibyo ibyo kumajeho nibyo turaba turi ukuntu umugore nyine nawe uyu munsi afite ibyishimo nawe agira ku murimo, kagira ku butunzi butandukanye, akagira uruhare mu iterambere rye ndetse n'iry'umuryango, byose binyuze mu kuba yakoze. Mbese uruhare rw'umugore mu guhanga umurimo, kugera ku murimo, iterambere ry'umugore hagaze gute, rizamura rite se abagize umuryango y'umugore nawe yateye imbere. Byose turabigarukaho turi kumwe n'abaturage batandukanye. Rero turi kumwe na Justine Ingabire, yashinze kandi akaba umuyobozi mukuru wa Creative Ladies Company Limited. Tubaye ikaze. Murakoze cyane. Umeze neza? Umeze neza. Abantu babyumvise bwa mbere. Baba baryumvise bwa mbere iryo zina? Iyi company. Yego. Barahari rwose abayumvishe bwa mbere. Ubwo bamara amatsiko. Iyi Creative Ladies Company Limited ni company nk'uko mubyumva ni y'abakobwa. Igizwe n'abakobwa, turi abakobwa batatu twihurije hamwe dushinga iyi company. Twisanzemo impano zigiye zitandukanye, akenshi usanga ibyo twibandaho ni ikoranabuhanga n'ubugeni. Ubwo ikoranabuhanga, ubugeni n'imideli nibyo company yacu usanga yibandaho. Dukora ibintu bigiye bitandukanye, tuza kugaruka mu buryo bwagutse. Urakoze cyane kandi kazi. Turi kumwe kandi na Uwase Françoise, uwo murana mumenyereye ni umuhanzikazi. Françoise tuguhaye ikaze. Urakoze cyane. Baramutse ute? Baramutse neza. Tukuze mu bikorwa by'ubuhanzi, hanyuma waje kwisanga ute warashinze Fashandra? Ariko bashaka kuvuga Françoise n'undi mu buryo bw'ubuhanzi kuko nabyo bihuje, ntago ngira ngo bapfa kumenya yuko niyivuge nyine. Ingagari zose ndazira abashyiraho murangatupa, abana bica biti ngakoma, ngo uwo nkubise bitagwa koma, Queen impuzi wakoze amabara, abaraperi kaze nkicaza. Cassandra baby. Yes, Cassandra baby. Ako kantu koko Cassandra baby. Baby tojyongeyeho ntabwo yaba ari buvuze. Ntabwo ari we. Yes, abantu bakumenye nka Cassandra kandi burya umuhanzi aba ari umuntu ukomeye kuko uri ikitegerezo cy'abantu benshi, ugatanga ubutumwa binyuze mu bihangano byawe. Ubwo rero n'ubundi wagize umusanzu ukomeye kandi mpamya ko gikomeje n'ubundi kugira kugira ngo utinyure n'abandi baye n'abategarugori ubaha ubutumwa mu binyuze mu bihangano byawe. Ze twavuga ko uyu munsi nk'umuntu noneho n'ubundi wa mugani ufite n'ibyo wakoze abantu bagiye banakuziho bitandukanye, ukabera icyitegererezo. Twavuga ko uyu munsi ushingiye nko ku rugendo rwawe, uyu munsi ni umunsi uba wihariye, umunsi uba ari ibyishimo ku bagore n'abakobwa batari bake. Wowe no munsi twavuga yuko ubona iterambere ry'umugore ushingiye ku rugendo wagenze gute? Iterambere ry'umugore riragutse mu buryo bugaragarira buri muntu wese, mu mboni za buri wese ushobora kubireba mu bijyanye no gukora, gushinga amakampani, guhayaringa abantu, kubera ko ubu ngubu nikeza ko abakobwa, abagore bari mu bantu bafite umubare munini mu gihugu, bafite ibikorwa bigera ku mubare nyamwinshi, bahereza akazi abantu nka Justine hano nawe afite buri abantu bose yagiye ahereza akazi bibagiriraho uburyo muri impact bwiza, bagatunga imiryango yabo bakibeshaho. Rero umugore cyangwa se umukobwa bafite potential mu buryo budasanzwe. Bajya bakunda kuvuga ngo umugore ni umuntu ufite impano yo kuba yakora ibintu byinshi icyarimwe kandi akabikora neza ku gihe. Bitandukanye, abagabo nibyo mufite ubwenge, mufite n'imbaraga wenda mu buryo buri fiziki, ariko umugore afite imbaraga zidasanzwe zo mu mutwe, zo mu bwonko. Kandi nemera ko ikintu cyose umugore ashobora kurota, ku dreaming, gukora yakigeraho agishaka. Hanyuma rero wakoraga umuziki, ndahamya ko wenda ntago wabiritse, ariko hari ukuntu wigiyeho gato ukora ibindi. Ibyo bindi ni ibi? Nkora ibi, ndi umu designer, I'm a tailor, kubera ko impamvu nkunda kubivuga ko ari ibintu bibiri bitandukanye. Hari abakora umutayeri, hari n'abadesigner, so ngiye byose rero ndabikora, kandi binarenzeho n'ibyo ngibyo nkanabyigisha ababishaka. Cyane cyane nk'ubu ngubu nigisha nk'abakobwa
kuko bakunze kugaragaza urukundo rw'imideli rwo gukunda ibijyanye n'imideli. Ubu rero nkaba mfite n'abanyeshuri byigisha. Ubwo nyine urumva ko ari ibintu byiza cyane. Hanyuma Sare, wari urimo gukomoza kuri uyu mubyeyi nawe washinze ikigo, ni Justine. Ni kampani mu kinyarwanda si ikigo, ni kompanyi mu kinyarwanda. Yego, ubwo nabo turabihuza nyine ibikorwa biri muri kampani n'ibyo tunabihuza n'iterambere ry'umugore uyu munsi. Yego, iterambere ry'umugore uyu munsi rigeze kure. Kuva leta ubundi yaratangiye ikavuga ngo abagore tubahaye ijambo, ikavuga ngo murashoboye, ikabitubwira. Hari benshi batari babizi ariko babyiyumvamo babizi ko bashoboye. Rero uyu munsi abagore bari mu bantu bakora ibikorwa by'indashyikirwa mu gihugu. Ubona nk'abihangira imirimo ni benshi cyane, abari mu buyobozi nabo bakaba benshi. Nkatwe twebwe twatangiye byari ibintu bigoye cyane, kuvuga ngo ukirangiza segonderi ugiye gutangira kampani biba bigoye. Noneho urareba amafaranga azavayo, aya mafaranga ndayakurayo. Ariko kampani ntabwo itangizwa n'amafaranga gusa, undi upfa kuba ufite ubumenyi, ufite ubushake, wiyumvamo icyizere cy'uko hari icyo ushoboye, urakora bigakunda. Nkatwe dutangira twahereye ku mpano dufite. Ubu dukora ibijyanye n'imitako bambara, amashanete, amaherena, tugakora n'ibindi bijyanye n'ikoranabuhanga. Dukora animation, dukora amaflyer kuri abantu baba bakeneye amaflyer yabo, amaposta. Dukora n'amarogo ku makampani ashaka amarogo, turayabakorera. Noneho dufite n'ikindi gikorwa, dufite isoko ry'ikoranabuhanga, isoko ryo kuri interineti ryitwa Ismart. Kuri ubu ntiragira abantu benshi ngo batangiye bayikoreshe, gusa mu minsi iri imbere izatangira gukoreshwa cyane. Nibyo. Hanyuma umuntu ashobora kwibaza, muri iyo kampani yanyu mukoreshamo n'urubyiruko cyangwa ni abagore? Nibo byanze bikunze hari umubare munini w'abantu biganje mu bakora muri iyo kampani? Umubare munini ni abagore, ariko si wo gusa barimo, dukoreshamo bose kuko imbaraga zose ziba zikenewe. Hanyuma wavuze uti yenda mbere babaga ngo kwitinyuka kubamenyesha ko bashoboye, ubundi abagore babaga batinya ikintu abagore babaga batinya ni ukugaragara. Bari barishyizemo ko umugore ari uwo mu gikari atagaragara. Rero ntibajyaga wumva ko yasohoka akagaragara akagira icyo akora, yumvaga ko ibyo mu rugo mu gikari ari byo aratunganya. Kuvuga ngo ari busohoke ajye gushaka amafaranga, yavugaga izo ni inshingano z'umugabo, azahahira urugo. Cassandra, utekereze cyangwa uvuga iki, cyangwa nk'ubutumwa utanga ku muntu wumva ko umwana ukoze neza ari uwa se, noneho uwo mwana ugize nabi akaba ari uwo nyina? Ntekereza ko byari ibya kera, kubera ko twakoze no mu myaka myinshi yatubanjirije mbere yuko natwe tuvuka. Umugore nuko yashyirwaga inyuma mu bikoni, aho bakumva ko nta kintu kizima gifatika umugore ashobora kuyakora. N'umwana rero ukoze ikintu kibi bakavuga ati uri uwa nyina, kuko nyine na mama we ntabwo bamuhaga agaciro. Bakumva ko n'umwana nimba adakoze ikintu badahaye agaciro se kitishimiye muri sosiyete, akavuga ati uri uwa nyoko. Koko ni ukubera iki? Ni kwa kudaha agaciro umugore. Ariko ntekereza ko uyu munsi wa none iyo mvugo itakinakoreshwa. Umwana akoze ikintu, nimba umwana akoze ikintu ntuwanyu mpembi, nawe kuki se ataba waso nyine kuko yakoze amafuti? Kuko wenda n'umugabo ari igihe ashobora gusanga umugabo ari nawe umunyamafuti muri yo, kandi amafuti y'umugabo ari bwo buryo bwe. Ntabwo ibyo bintu ari byo, ntabwo mvugo ntekereza ko kibaho. Yenda niba ushingiye nko ku rugendo rwawe nyine, kugira ngo n'undi muntu uri mu cyiciro nk'icyawe nawe yumve koko intambwe ya mbere agomba gutera kugira ngo nagere ku murimo ni iyi. Icya mbere ni ukumvamo ko iyo ubwo bushobozi bufite kandi koko ubu bwifitemo, kubera ko ntabwo twese tuvuka dufite impano zidasanzwe muri twebwe zishobora kuturengera. Umuntu nimba wiyumvamo ko ushobora kuba umwubatsi, wagenda ku ishuri, hano hanze hari amashuri yabyigisha. Ushaka kuba umudozi, umuntu wese ushobora kuba we wabikora. Igihe cyose hari abantu bakubanjije, cyane cyane ko hari abagiye batubanziriza muri ibi bintu twese dukora. Uragenda ugatera intambwe ukabigiraho, ugakora muri research, ukavuga ati ko nshaka gukora iki, wabigenje gute, ukabaza, ugakora
ugashaka ubumenyi muri ibyo bintu nyine ushaka gukora kandi nk'uko yabivuze ntabwo gutangira ikintu bisaba kuba ufite amafaranga nkanjye to be honest ntabwo nigeze nangira amafaranga hari igihe umuntu aza akaba ko bimaze kuba uruganda ruzima ako kantu gatsindagira ukuntu gutangira igikorwa gifatika bidasaba amafaranga kandi abenshi rwose bavuga bati iki ni kitwa igishoro ni nayo mbogamizi igishoro njyewe nemera ko ari igihe nkanjye I invested my time igishoro ni igihe oya ntange reka tugure ukuntu yashoye igihe njyewe nashoye igihe cyanjye ukuntu nashoye igihe cyanjye navuye mu rugo sibyo cyane cyane wenda nk'ubu ibintu byose byaranoroshye dufite hari izi mbuga zihari hariho ubumenyi cyose ushobora kwiga cyo nafashe fata telefone yanjye nkajya kuri YouTube ndashaka kwiga uko bakora ipantaro ni gute badoda ipantaro ni gute bayikata iyo maze kubona icyo kintu ndatera intambwe nkagenda n'igihe cyanjye ntangiye nkashaka ubikora nkamwigira nkambwira jewe tuntu wankosora gutya jewe ntabwo natwaye amafaranga neza nkafata iyo mashini nkagutira uvuga ati niza kuri iyo mashini yawe reka ndode kano ka ejo haza umuntu nkambwira njyewe ndadoda nzi kugabanya amapantaro arama icyo gihumbi ejo haza undi ama ibyo 2 uyabike hari ibimina noneho ngubu hari ibimina abagore barimo abakobwa babamo aragwira bagura imashini ejo ugenda utera hariya nuko watangiye nuko natangiye ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere watangireho n'ubumenyi ntabwo ari igishoro ntabwo kuko ushobora no kuba ufite icyo gishoro ushobora kuguha kapitali ya miliyoni 10 mayidiya zigashya ugataha iwanyu njyewe nagiye mbabona ayitinesti n'ibyo bintu umuntu akazana amafaranga akavuga ko njye nazanye amafaranga menshi wowe ko watangiye kuko njyewe hari buriya biba byiza iyo uhereye intambwe ku yindi umuntu agenda anabibona kuko nimba umuntu anzi nkorera ahantu hatarimo na sima mu nzu itarimo na sima none hakaba harimo amakaro ndayobozi bene umusitari akavuga Cassandra kuko umusitari gukorera ahantu hangaha niyambuye pride niyambura iryo zino ko abantu bambona ndavuga let me face the hustle sibyo muri kintu from the scratch ntangirire zero ibintu ugenda byubaka petit à petit nimba mbonye umunsi 1010 nkavuga kwereka ngo uragatise nkore shati ejo umuntu azazamo ibyibuze 25 ejo nongere gutyo akantu kamwe kagenda kaguhereza kandi as long as ufite consistency discipline kandi uri focused muri icyo kintu urimo urakora muri iyi minsi hari abari n'abategarugori cyangwa se abagore muri rusange bumva ko hari imirimo batakora niki wababwira bumva ko barashaka gukorera mu biro hano ibintu byo kwirirwa adoda kumva ntabyo ashaka nyine ni ikibazo cy'imyumvire office niki office ni hantu wicara computer ha iki bose baza bagusaba service wicaye utuje nyine ntaka bangwa ibikorwa muri office hakaba n'ibiro by'ubwabyo nibyo no kuvuga ngo ushobora kubikora inyuma y'ibiro ugakora ibihuye n'ibyo ndi yakoreye mu nzu imbere jewe reka mubwire urumva twanakuzana bamwumva ko wamugani uko ugomba gukora muri office ugomba kwicara imbere ya machine byose nge naje gusanga ni mu mutwe ni intebe nicaramo gutya nkegama nkavuga ndi muri office reka nyigure nicare mfite machine doda ni machine yanjye ahantu hose ukorera akazi kawe kaguhereza amafaranga ni office yawe nimba uri umuhanzi ukaba ujya kuri stage iriya ni office yawe ntuzategereze ko office uzaza ngo ni inzu ngo wicayemo kuko ushobora no gusanga abantu bakorera hano wenda outside y'ayo office twavuga ushobora gusanga akora n'amafaranga menshi kuko utamuciye cyane rwose wicaye ahantu heza hari ameza meza hari intebe hari indabo hari eclat hari ugasanga umuntu uri outside in fact utanambara niyo myenda myiza amakositime amashati amakaruvati no anakora amafaranga menshi ko kurusha wicaye muri office so akazi kose reka guhereza amafaranga ngewe no wambwira ngo ujya gucuruza amakara I'm telling you amakara ukajya ushyira mu kadobo kwa kundi bajya bayadoha ahubwo igisenyi ngiye no kuyacuruzayo uwo mushinga rwose natangiye kuyigaho kuko naje gusanga igisenyi kubona amakara mbona ubwo ntabwo ari nk'abandi b'amazi ngo ntiyatunure ibitoki kugira ngo amata mujya mu ntoki ze abo bantu turabafite barahari ariko nyine ntimyumvire ikwiye guhinduka muri iki kinyejana kubera ko usanga umuntu ngo hari umuntu nakunze avanga amarangi wafite inzara zazindi zigera iyo ubuse mfite inzara zunganira izindi none zanjye wenda nta nubwo ari n'interano mfite inzara nose sindoda ariko ntabwo uzayora ntayoyora wakwambara ishashi ariko cyangwa bwa nta n'impamvu hari umuntu ngiye kubaha urugero rw'umuntu avanga amarangi acanga irangi ubwo
no urabona abantu kuri vanga kwa kundi bakora muri kenkayori aba painter abapenteri baba basiga bakora utuntu namubonye umunsi wa mbere yari yambaye bambaye amataburiya bariho amarangi. The other day mbona ndavuga wait ese ni wowe ejo nabonaga kono akazi kose embarisha isura y'akazi noneho n'ubu utari mu isura y'akazi ubahindurire nkuko bitemeye kositimu avuga ati no muntu noneho ahembwa muri za miliyoni 5. Ibintu byose rero ni mu mutwe ahantu hose ukora amafaranga wagira office yawe. ubwo no kuvuga ngo ikire kuva mu mutwe tukabona umuntu ari mu isura y'akazi ajyanye n'aho agiye mbeze akaba wamusanga ari umukanishi w'umukobwa cyangwa umugore vidanze zamugiye ariko ejo mugahura ahandi hantu yakiriye nk'abamama uzo yamaje njya mbabona ngewe njya nsura amagaraje usanga umwana w'umukobwa rwose arajya munsi y'imodoka agakaza amaburo mu kandi kanya urabonaga ko yasaga nabi yego bitewe n'akazi arimo ariko mu kanya yakwiyambura amaje kwitunganya ashani wowe reka gutangaza tubwire uyu munsi urabona hari ikintu yarimo avuga aho kijyanye no kuhuza imyumvire n'ubumenyi umuntu afite n'ibindi niba nabita nk'iyo myumvire mbega imbogamizi gituma abagore bo ubwabo amahirwe arahari nk'uko mwabikomojeho mu buryo bwagutse na politiki y'igihugu hari ukwiga amasomo ya siyanse imyuga n'ubumenyingiro ariko no kugera ku isoko ry'umurimo ni ikindi nyuma yo kugira ubumenyi nk'umuntu wabikoze nawe amasomo niyo warize oya ntabwo ariyo nari narize ntabwo uzi siyanse nize siyanse kuko hari na gahunda yo gushishikariza abakobwa kwiga amasomo ya siyanse n'imyuga n'ubumenyingiro nk'uko mbikora hari n'abavuga ngo birakomeye bisiyanse ibintu nk'ibyo noneho rero akaza akajya ku murimo nyine agahanga umurimo nawe nk'umugore nyuma yo kwiga ya masomo yego bose barabyumva haracyarimo kugenda bigura intege bo ubwabo cyangwa wenda bakabyaza amahirwe za gahunda bashyiriweho zitandukanye. Kubyaza umusaruro gahunda bashyiriweho ntabwo bose bari babigeraho kuko ujya ubona nk'umuntu iyo agiye gukompeta ari umugore agenda afite icyizere avuga ati harazamo abagore bake ndabizi kuko bagomba kugira abagore bafata uwo ni ngewe kuko bakiri bake kandi abagore mu Rwanda ni benshi ariko hari abakigira ikibazo cyo gutera intambwe akavuga ngo njye ndashaka akazi. Ni cya kibazo kikiri no mu rubyiruko muri rusange mu bantu cyo kuvuga ngo ndashaka akazi ntago ari kuvuga ngo ndahanga umurimo nkurikije ibyo nzi nk'ubu ngewe ndi kuvuga nize siyanse aka kanya ibyo ndi gukora ni ibintu byerekeranye n'ubugeni na computer nize PCM physique mate na chimie urumva nta hantu bihuriye n'ibyo ariko ni impano nari nifitemo y'ubugeni kandi nakunze kuba ahantu hari machine nkunda kuyicokoza cyane hari byinshi nagiye menya nkurizaho nuko mpuye n'undi muntu noneho we wabyize uvuye kubyiga ndavuga ati ntago ndamupfusha ubusa reka mubwire ngo niki twabibyazamo ibi bintu twifitemo. Biba bigoye kuvuga ngo nteye intambwe ngiye gutangira ariko iyo uyiteye ntago ubura uko ukomeza nyine uwateye intambwe yo gutangira ntuburi uko ukomeza. Rero imbogamizi zigihari ni ugutinya gutangira biba biteye ubwoba uvuga ngo ndatangiza iki ndatangira nte ariko buriya witinyutse ugatangira aho ngaho uri nyine icyo gice ufite ubwo bumenyi bwonyine bukoresha utangire niba ufite ubumenyi urabasha no gutekereza uko uratangira. Ibyo tuvuga noneho rero kugira ngo bigireho ngira ngo n'abasaza banyu cyangwa se n'abagabo bagomba kuba bari uruhande sibyo nuvuga ngo umugore cyangwa umukobwa akeneye gute umugabo cyangwa umuhungu kugira ngo agere kuri rya terambere ry'inye nk'uko rikeneye. Murakoze ukuntu dukeneye abagabo ni nako badukeneye ni mu busanzwe tutarebye ngo uyu ni umugore uyu ni umugabo iyo uri kuzamuka ukeneye support ntabwo uzifata ngo uzamuke wenyine bizakugora bajya bavuga ngo niba ushaka kugera kare genda wenyine ariko niba ushaka kugera kure ushaka kugera ahantu kure yaho ushobora kugera jyana n'abandi tubakeneyeho support nk'iyo ukeneye kuri mugenzi wawe support tubakeneyeho ni ukumva ko natwe dufite ibitekerezo dushobora kubaha nabo bakagira ibyo bongeraho wabaha igitekerezo nahita bakubwira ngo reka ibyo bintu si iby'abakobwa nabo niba byumve ko icyo ubahaye bacyakire nk'umuntu usanzwe nyine ntibavuga ati wowe uri umukobwa ariko
oya bacyakire bisanzwe gutya nk'uko wakakira icy'umuhungu mugenzi wawe niyo mu bwenge gushinga kampani avuge ngo wawe ni ibintu byiza agutera inkunga iyo afite nyine ubushobozi bwe icyo abashije kugeraho aba ari ko agufasha ntakurebe mu ishusho yo kuvuga ngo uri umukobwa hari ibyo ushobora kutageraho oya akurebe bisanzwe noneho inkunga twabasaba niyo ngiyo wimuca intege ahubwo mufashe uko ushoboye ntabwo ari kukwaka fayini niba udafite amafaranga muhe ubwo bumenyi muhe ibyo bitekerezo mwungura inama ndumva ari icyo ngewe navuga dukeneye ko basaza bacu badufasha uragira uti mwungura inama hanyuma Cassandra byanze bikunze hari amagambo y'urucanege wahuye nabyo ugitangira akazi kawe urabona akazi k'ubuhanzi byanze bikunze hari amagambo agenda avugwa hirya no hino noneho usa nk'ubiteye mu mugongo ho gato uba winjiye mu kandi nako ko gukora iyo fashion ni uko designinga kudoda kumva ko nk'umwana w'umukobwa noneho wahoze ari umuhanzi yinjiye mu kazi k'ubutayeri yuvuze utayeri burya nibwo byumvikana ku rutugu rwose iyo umuntu avuze umutayeri noneho umutayeri kazi amwe mu magambo y'urucanege byanze bikunze aho hantu hombe ntago yabuze we wabyitwaye mute wakaruma gute uko gucibwa intege ijambo rya mbere noneho nubwo urabibwira n'amagambo y'urucanege nubwo aba ari kure yawe abantu bawe ba hafi yawe nibo babikubwira ngewe nabibwirwaga n'inshuti zanjye ngo ugiye kuba umunyonzi ngo ugiye kuba umutayeri ngo ugiye kujya unyonga koko ngo nawe ngo wirirwe unyonga nka kuriya nyine kumva bari kubivuga mu buryo bwo kuguharasinga mu buryo nk'aho ari ikintu gisebetse cyangwa se mu buryo bubi ngewe rero numvishe byinshi noneho cyane ko nari mbigiyemo noneho abantu bari banzi umuntu akazamukira ngo wese nyamwana kuri televiziyo ngo nakubona ngo ijwi rya ndumva neza ukumva rimwe na rimwe ukavuga se noneho wenda ukabona nta nubwo wenda be-expectinga kuko uba uzwi ugomba gutangirira on high level rero baza bakabura agasanga dodo cyari gutangirira hasi kuri zero ukumva nyine umuntu akubwira amagambo aguca intege ngo shanga ugenda wikomeza wikorera umuziki se ngo biranze se ngo uje kunyonga nyine bakubwira amagambo atari meza bakaguca intege noneho rero turi hano mu kiganiro turimo tuvuga ku iterambere ry'umwari n'umutegarugori by'umwihariko rero tubihuza n'uyu munsi w'abagore mureke noneho dusange ibitekerezo n'abandi bari hirya no hino ku murongo wa telefone turi kumwe na Siborurema Beata nawe afite ni rwiyemezamirimo w'umugore Siborurema Beata mwaramutse neza mwaramutse neza umeze neza meze neza hanyuma rero turakwakiriye muri studio za Radio Imanzi ku murongo wa telefone turimo turagana ku iterambere ry'umwari n'umutegarugori uyu munsi by'umwihariko no munsi ufite igisobanuye nyine ku mwari n'umutegarugori wowe nawe wagize uruhare gute mu guhanga umurimo uyu munsi murakoze nishimiye kongera kugaruka kuri Radio Imanzi cyane cyane kuri uyu munsi w'abari n'abategarugori rero hari ibintu byinshi batuvugaho ntabwo dushoboye ntabwo mbese baba bazi ko imirimo myinshi ari iy'abagabo n'abasore ariko natwe turashoboye niyo mpamvu nafashe ya mbere nk'umwari n'umutegarugori ndavuga ati nanjye reka nkore ya mirimo abahungu birirwa babitirira ngo niyo bashoboye aribwo nanjye nihangiye umurimo nkashinga uruganda rukusanya plastique rukanazitunganya ubwo rero urumva ko uyu munsi ni umunsi nishimira cyane ubu ruganda tubwireho nyine mu ncamake icyo rukora mu ncamake rero tukusanya plastique bakoresheje tukaza tukazitunganya ubundi tukazikuramo amakaro yenda mbivuga ntabwo abantu bahita babyumva neza buriya iyo babibona niho biryoha cyane ariko urumva ni urugendo rurerure kuzikusanya kuzizana tukazoza tukazicisha mu mashini tukazikuramo amakaro ni ikintu kigoye cyane rero urumva ni urugendo ruba rutoroshye ubusanzwe tuzi ko amakaro bakunze kuyakora mu mabuye none urumva mwe mufite umwihariko wo kuba muyakora mufashe ibyuma
plastique watubwira plastique ni izihe? Ni amashashi ibigize plastique mwe mubikora mute kugira ngo mubibyazemo amakaro, cyane ko mu mitwe yacu twamaje kwiyumvamo ko amakaro ava mu mabuye? Abantu benshi bazi ko amabuye ari yavamo amakaro, ariko isi turi kujyamo turi gushaka kubereka ko byose birashoboka, nta kintu na kimwe kitabyazwa umusaruro. Ubwo urumva ntabwo twe dukoresha amashashi, dukoresha plastique gusa. Hari izikoreshwa inshuro imwe zikajugunywa, hari izikoresha inshuro nyinshi zikajugunywa, nk'amabasi, amajerekani, noneho ibicupa bisanzwe, byose urumva twe turabikusanya. Ntabwo dutoranya tuvuge ngo turakoresha amajerekani gusa cyangwa amabasi gusa, oya, turabivanga bitewe n'urugero imashini yacu ifite ibiseraho, noneho tukabitunganya tukabikuramo amakaro. ubu twavuga ko noneho rero nk'umwe muri ba rwiyemezamirimo kandi b'abagore, ni iki wishimira uyu munsi? Nishimira iterambere ngezeho, nkishimira n'iryo ngejeje ku bandi. Yego ntabwo riraba cyane, ntabwo riraba hejuru cyane, ariko aho tugeze bamvuga ati byibura n'umwari arashoboye, nawe yabasha gufatanya na basaza be bakagira icyo bagezaho u Rwanda. Hanyuma se hari imbogamizi yenda zituma abagore cyangwa abakobwa bagenda bigura intege kugira ngo nabo bagere ku bikorwa nk'ibyo wagezeho? Yego ntabwo zabura, ziba ari na nyinshi, ariko umuntu agerageza kugira izo arenga. Gusa kubera kumwe twakuze bavuga ngo abakobwa ntabwo dushoboye, hari abacyumva ko badashoboye, iyo ni imbogamizi ya mbere. Hari n'anuza akakubwira akareba ibyo uri gukora, avuga ati ubwo ari umukobwa ubikora ibi ngibi ejo bundi bizaba byahagaraye, ukumva ni urucantege, ntabwo byabura. Yaba babandi badukikije nabo baracyatubona muri ya shusho ya kera, ariko twebwe ubwacu tugomba kubirenga, twumva yuko dushoboye. Batuzajya birirwa bavuga ngo ntabwo batubone mu ishusho ya kera, oya, tugomba kubirenga tugatera imbere. Noneho uyu munsi nyirizina utwibutsa ko dushoboye. Ni icyo wabwira abantu bumva ko hari imirimo yahariwe abagore n'iyahariwe abagabo? Nababwira yuko iyo myumvire yarangiye, kubera ko ubu umwana w'umukobwa n'umwana w'umuhungu bose bakora imirimo ingana. Nk'urugero, imyuga n'ubumenyingiro ntabwo batoranya ngo uyu ni umuhungu ngo niwe ujye kuri ino mashini, ngo uyu ni umukobwa ngo arafata umwe yakubure muri workshop, ya bose barakora. Urumva ko tugeze kuri rwa rugero ko yaba abarimu yaba abarezi muri rusange bumva ko buri muntu wese arashoboye. Umwana w'umukobwa yakora n'umuhungu yagikora. Ikintu kijyanye no kuba umuntu akeneye igishoro kugira ngo agere kuri ibyo bikorwa, niko bimeze koko cyangwa ntabwo igishoro ari kintu cyane umuntu wese yatinyuka akabikora nk'uko interi bivuga bati tinyuka urashoboye? Umuntu wese yabikora, gusa urumva bizinesi ziratandukana kandi twese ntabwo twakora bizinesi zimwe, niyo mpamvu ibishoro bigenda bitandukana. Ntabwo wazivuge ngo yenda nihereyeho nko gushinga uruganda ni ibintu bigoye, ariko nanone si ibintu watinya kuko inganda zose ntabwo zizamuka kimwe. Niyo mpamvu rero igishoro icyo ari cyo cyose wagikoresha bitewe na bizinesi ushaka kujyamo kandi bigakunda. Turabashimiye cyane rero Siborurema Beata. Ego murakoze cyane. Mukomeze mugire umunsi mwiza. Ego namwe. Yego turakomeza kandi turaza no gusangira n'abantu ibitekerezo nk'uko musanzwe muduhamagara kuri 0782 33 56 59 no kuri 0737 66 Cassandra. Hari abantu bavuga ko umukobwa ufite amafaranga se cyangwa umukobwa ukize abahungu batinya kumutereta. Iyo myumvire yego, iyo myumvire cyangwa se ibyo bintu nawe ujye ubyumva? Njyewe nkurikije experience maze kubona, ntago bishobora kuba koko bihari, bishobora kuba koko bihari. Akavuga kuko arakavuga simuze andusha amafaranga. Par exemple nigeze kufite umushuti wanjye umutipe yarambwiye ati njye nasohokanye n'umukobwa tugiye gutaha mbona aranyoye, ati sinkubeshye, atankira mu modoka atereka manze ngo dropping, ati sinkubeshye, ati feelings zose nahise mvuga ati usi umuntu njye wari supposed kumutahana. Ntabwo se hari ikibazo cyabaye ngoya pe,
abakobwa ubu ngubu basigaye bashaka kuba aribo bishyura biri ngo umukobwa musigaye musohokana ngo ukabona ngo niwe uhanuje icupa ry'ibihumbi 150 ati uwo mukobwa usura mutereta kuko umukobwa ukurusha amafaranga nyine utuma hari self esteem abatipe bo bahita babura iyo umurusha amafaranga ariko ubundi ntabwo numva ko nari impamvu yakabaye umutipe atinya ahubwo se ubwo mugisha ahubwo se no hanyuma yari televiziyo Justine ubwo se byakomeza kuba bicantege Justine nshaka kumwibariza niba byanze bikunze twumva umuntu ariko yakomanze utekereza n'abantu ndanga se waramutse naramutse neza yego sete waramutse ute neza ngira ngo insanganyamatsiko wayumvishiye uyu munsi reka ku ijambo tubwire buriya jya mu ngamba rero nanjye reka mbwire Cassandra ndamwubasha ko nimba asigaye ari umutayeri nanjye ndamutinya ntabwo namwitinya ngo ni umunyonzi kwa kundi abagira amaguru kwa nyonganyonga uramutinya nawe umunyonzi ariko afite icyo yazamukiyeho yego yazamukiyeho kandi ni umunyamodeli urumva ni umukobwa utikoraho ntabwo yikoraho wamukwereka ni ukuvuga rero niyo twahurira mu nzira cyangwa akaza aho nkorera akamahira wayicaye mu agenda yica arica n'ubundi arakunda agenda yicaye mu modoka amahiye navuga ati karame mabuja yego rwose kanamutwaza nanamutwaza ubwo turumva umuntu natwaza nanamutereta ntabwo byakunda ntabwo wamutereta kandi wamutwaza seti yumvise byanze bikunze iki kibazo nari mubajije abahungu benshi baragifite kumva ko utatereta umukobwa ukurusha ubushobozi ubyumva ute umukobwa ugenda yicaye ngewe ngenda n'amaguru nta n'igare mfite uwo mukobwa wenda n'umushahara nkorera ni mukeya Cassandra urumva umusore wayura yakugera imbere naho soko yicango yiciye umuntu none se seti seti oya cyambere ni urukundo rika seti umukobwa wayura ariko wamutereta wamutufitiye modoka fasha vyorere aho niho mubera selfish uje kumahira kandi akubitira mu kamboroka aticaye nahita mubaza n'akanambo nagasana hako seti nabangirana n'itanu kavuga yego none se seti ubundi iyo ugiye gukora n'urwo rugo iyo gushinga urugo ukeneye n'ubundi iterambere ko mugira kuri byinshi ntabwo ukeneye ko musubira inyuma urumva se afite ibyo yagezeho n'ubundi ntiba ari ibyawe ntimuba mugiye kubisangira reka mubwire rero uyu munsi ni umunsi w'abagore uyu munsi uko biri hari umugore cyangwa umukobwa usuzugura umugabo we kuko ntacyo yinjiza cyangwa ataninjiza wibuke ko hari n'abatandukana mu nzu kandi babana umwe akaba mu cyumba cye n'undi akaba mu cyumba cye uwo nguwo urumva afite ijambo imbere y'umugabo we nimba bahurira ku meza abagore ngenda ndanabubaha burya nibo basigaye banakurusha amafaranga hari akantu mu rugo kandi na Cassandra arabyumvireho nimba usohokanye umukobwa witwa ngo uri umusore umukobwa akakwishyurira abantu ubu gwirirana rata wowe ntabwo ubeshya rero Cassandra abakobwa wa mugani wenda gushimira ko wanatumitse ukaza kutuganiriza ibyo uri kuvuga byose ntabwo njye wamara ubwo gutereka umukobwa undusha amafaranga ni ukuri kw'Imana urakoze cyane reka n'abandi batubwire wayura wa hariya za Nyamasheke za Nyamagabe wenda tuvuye nta mutereka ariko umukobwa w'ifite none se seti umva nta ruhare n'uruhare rwawe nk'umugabo nyine kugira ngo umugore akomeze azamuke kuko ngira ngo urabishyigikiye abagore ndabashyigikiye wumva usabwa ikirere kugira ngo urumva iyo azamuka agera kuri iyo mari iri hejuru ihambaye iruti yawe ugatangira kumutinya ariko se urarekeraho kugira ngo atazamuka cyangwa aricyo usabwa kuko iterambere rye nawe rizagufasha umugore cyangwa umukobwa kugira ngo tumwubahuke ni uguca bugufi n'uwo mukobwa uwo musore wayura yamutereta akabona ko nubwo azurirana ko nawe ari umuntu ukabona ko umusore ukenye atari we wabyihaye
ukamwubahira ko anateye n'inama kuko ko aho watera intambwe aba atwiyuka wize kaminuza urabizi umukobwa wize kaminuza n'umusore wize pirimeri wakarangiza mu maboko cyangwa akarangiza muri segondere yakikirikanye wamugera imbere yagubwira mu gifaransa cyangwa mu cyongereza ukamenya ariko yavuga ati eske sava nawe ati savera mukasine seti turagushimiye Cassandra twaba tubivuga yenda urumva nibikomeza kutsikamira ngira ngo iyo umukobwa nawe n'ibintu bisata bivuze urwo rugero rumwe ndetse ushobora no gusanga n'abandi basangiye intekerezo nawe gusa umukobwa uzakomeza uzabaguza imodoka yawe ugisiga mu rugo kugira ngo utambuke mu ruhame abantu batabona ko uri mu kindi cyiciro. Wibuke ejo hashize mu kiganiro bomba bari barimo kuvuga ku mukobwa wa Dr William Ruto avuga ko yavuze umugabo kubera iki yarabyanditse nanjye nabibonye ubukire bw'umukobwa kubera iki abahungu uri umukobwa wa perezida wa Kenya turacyari n'uyu mugabo sete amaje kubivuga ni gute waba wowe uri umugabo urumva naga complexe twifitiye ni gute waba uri umugabo ugasohokana n'umukobwa akakwishyurira biro mubwira ati wampaye nuza waramutse yego amakuru ni meza nawe amakuru yawe nanjye ni meza ngo ni Shalom Busoro Shalom Busoro i Nyanza kuko mwari muri kubivuga abahungu nyine batinya umukobwa ufite amafaranga ariko turi kuvuga ku iterambere ry'umwari n'umuteguro muri rusange mu bikorwa byose byagutse yaba bizinesi ubuyobozi n'ibindi ntabwo turi kwitsa ku kuba umukobwa afite amafaranga gusa ngo baramutinya nakanyuzemo ariko tuzabiganira ni kimwe mu gikomeje gutsikamira iterambere ryabo nyine ihuzanzira ntabwo ryari rikunze neza yego ngatubwire ni icyo ubwira abamama cyane cyane kuri uyu munsi w'abagore. Ikintu cya mbere ni ukubabwira ko yego ikintu cyose waba umurimo ibintu byose muri rusange byose barabishoboye yaba ihuzanzira muri ragira ibintu byose barabishoboye cyane ni abantu bakomeye cyane kuko no kubaho twebwe turiho nibo biturukaho kuko iyo baba batari bo twese nta n'umwe uri ku isi. Hanyuma wumva se uruhare rw'umugabo rukwiye kugaragarira he mu iterambere ry'umugore? Icyambere no kumuha agaciro kandi akamwumvisha ko ashoboye yego abakirinda kubatsikamiza na secteur zo mu kazi runaka agiye nko gusaba nk'akazi yenda umuyobozi w'icyo kigo ni umugabo yego akaba yenda yahita akazi bigendeye ko wenda ari umugore icyo ni kimwe cyatuma atindira ariko mu gihe yamenya ko ntafite ubushobozi akabimenya akabimwubahira akamuha ako kazi. Urakoze cyane kuvuga ngo baha agaciro ubumenyi bwabo. Halo bijya gusaba akazi k'ubuyede bakagaha umugore umugabo bakakoreka k'ubuyede k'ubuyede kuko abagore kenshi basigaye bakora ubuyede aho yamureba ukuntu aburiya wowe uri umuhungu wayo akakwima akazi kapita rwose gapita kakakwima kagaha uwo mushiki wanjye none se akamara kuko aburiya cyangwa akamara kuko abona akeneye nawe afite ubwo bushobozi bwo gukora ako kazi? erega buriya umumama uri gukora ubuyede abakora avuga ati ndi gukorera urugo rwanjye abana banjye aho umusore ajya agakora akajya no kuyanywera baritanga cyane kurusha abahungu. Rero nimba uzasuzuma ahantu hari gukorera baba bafite kuraje abanebwa cyane banebwa naba bari abahungu rimwe na rimwe ubwo rero abamama akazi kose baragakora hari umumama warimo aratanga ubuhamya avuga ngo njyewe inzu yanjye sinayishakira ngo mukozi yewe ngo nambara ipantaro mwigirayo nkayisakara
bambonye bakavuga ngo uriya mugore aratinyitse ngo ni umugabo gore. urakoze cyane. urumva we yatubwiraga yuko umugore bamuha akazi n'akanoza neza ku murimo, mbese aba nta byo gukebakeba abakora agashyizeho umutima. hanyuma rero wenda tugana ku musozo, Justin, ni iki musaba abadukurikiye kugira ngo murusheho guteza imbere kampani yanyu? murakoze. icyo nasaba wowe udukurikiye aka kanya, twe turi gutangira, turacyatangira, hari aho tutaragera aho twifuza kugera. kugira ngo udufashe natwe tugere aho tugera, ndabasaba ku bashobora kugera kuri interinete, mugende kuri Google musacinge ismart.ac.com. ni isoko ryacu rikorera ku ikoranabuhanga nababwiraga, rimwe nababwiye rikorera kuri interinete. ugende, habamo gufungura akawunti, wafungura akawunti y'umucuruzi cyangwa y'umuguzi. ubu irakora nka website, ariko dufite gahunda yo kuyigira nka app. rero nabasabaga buri wese uri kudukurikira ko yagenda agafunguzamo account. abaye ari umucuruzi, ufunguza account yawe nk'umucuruzi, warangiza ugafunguzamo n'isoko. ni ubuntu kubikora, ubwo ni iduka ryawe. ni ubuntu kubikora, ushyiramo ibicuruzwa, umuguzi wese akazagura. noneho iyo umuguzi aguze, dukuraho amafaranga make, dukuraho 3% y'inyungu yawe, niyo dukuraho iyo umuguzi aguze. ariko kufunguza akawunti ni ubuntu, yaba umuguzi n'umucuruzi. ikindi nasaba ni muri rusange mushyigikira abagore, dutera imbere. abantu bakiduca intege cyangwa bakibona wageze ku kintu bakavuga ngo uyu nguyu ntabuze umugabo wamuteye inkunga, ngaya amafaranga y'abagabo. ibyo mubyikuremo kugira ngo natwe ibyo tugeraho bidutera ishema, tubone uko tugera kure. urakoze cyane Justin. hanyuma Cassandra, byanze bikunze hari umuntu ushobora kumva iki kiganiro akavuga ati ariko se ko nanjye numva nshaka agakote cyangwa iki. umuntu ashobora kwibaza mukorera hehe, umuntu yabasanga he kugira ngo abateze imbere. urabona no gutanga n'ubutumwa bujyanye nawe nuko nyine umugore akomeza gutera imbere. mbere yo kuvuga icyo ngicyo nyibanza nyikomeza kuri byo Justin avuze. birababaza kumva wakoresheje imbaraga zawe, ubwonko bwawe, ukabona umugabo araje ngo nkana harimo ibishoro by'uhe mugabo ra bamumeneyemo bamuhaye kankunganire nkana ngo umugabo uri kukumeneramo hano ninde. tutumanje nicyo kintu, niyo magambo ababaza aca intege umuntu ukavuga ni gute ibintu byose njyewe ibyo yambirira iyi business, iyi kampani yanjye, ariko umuntu akaza akavuga ngo baguteye inkunga. ese mva muribona, muriyumva, muriyemera. oya ntabwo ari ukwiyemera, hari igihe ufite kankunganire. nicyo kintu, niyo nkunga kucyumva yuko harimo abagabo babifata gutyo byavuga ntabeshye. icyo umukobwa yagezeho yacivinze kivuye mu mufite imvugo. umugore wese cyangwa umukobwa wese ugenda mu modoka nziza ntabwo ari iy'umugabo. how come ntuzi ko hari izo bita nuza se amazina. oya nta rwose kinabaho. areba reka ahubwo dusigaye tuzibagurira. oya icyo nzi cyo nuko abakobwa cyangwa se abamama aribo bagenda mu modoka nziza zihenze muri iki gihugu, ariko bagahita bavuga ko ari abagabo bazibaguriye. barabivuga ariko si ko kuri barazigurira. some of them, bamwe muri oya yanabihinyuje kuko nawe arakora kugira ngo yiteze imbere iyo amaze kugeraho. n'ejo ni muhura se yayiguze se aragura iya kabiri. oya arayifite. icyo nshaka kuvuga mujye mwiririre n'urubyaro rwacu. reka mbibwirire aho mukorera. aho dukorera nkorera Kicukiro, ni kampani yitwa Fashandra Style. hari ibijyanye n'imyenda, kudodera abageni, kwambika ubukwe by'umwihariko muri dote, imishanana, kudoda amakositime, amapantaro, imyenda y'abanyeshuri, ibintu byose nyine bijyanye n'umwambaro. ikindi kandi nkaba natangiye na session yo kwigisha nk'uko nabiherewe mbivuga, nkaba mfite n'abanyeshuri ngo nigisha, ariko n'abatipe batinyuke baze batangire kwiga kudoda. ubu ngubu nigisha abafitemo abakobwa. inimero so ni ngombwa. ndazibaha cyane. ushobora no kujya kuri Instagram ya company Fashandra Style bakayibona. ushobora no kujya kuri Google, iriho no kuri Google Map in case ushobora kuza kwasanga. ushobora kwifashisha Google Map, ni Fashandra Style, ukaba wahagera ikakufasha kukurangira. hari na website yayo ni Fashandra Style.
cyangwa se ukaba waca no kuri Instagram personnel yanjye Cassandra Baby, nimero na nimero 0787888863. murasubiramo 0787888863. ntabwo rero uri buduce kudadukubitiye kuri my type kuko hari umuntu yitwa ngo nitwa Etienne ndi Rusizi, mubwira umukobwa turamufana cyane adushyiriremo akaririmbo gatoya turirimbire kitwa my type. Niya yindi wakoranye na Nindera ni Mukadafu ni Mukadafu ndamuzi ramugabo ndamusoje cyane. Shyiraho ubwo duhite dutaramuka ubundi dukomeze n'ikiganiro mu kanya. ubwo turabashimiye nyine shyiraho nyine akadomo tuginde. Abakobwa twese ntituri karashika ntitugishiturwa ntinote na pizza wanyitarita cyangwa monalisa imbwa ziramo kumugenza gahita ngenda nguburajya mukorera isa imyanya yibanga muyirya amafita ngo turabizi nk'amakara marigani mukanera umwako ibyanyu ni pafu bikigezweho ni cash ndambiwe staff zanyu mansi nabona time winyicira vibes gumaniza swag nuri ma type okay thank you namukanya rero mama wanje nza kwituriki